Valence ni umushoramari ukomeye mu gihugu, ariko yisanze mu ihurizo rikomeye cyane. Gatanya n'umugore we itumye benshi bashaka kumukuraho imari ye. Umugore yashatse arashaka kubona kuri iyo mitungo. Bamwe mu bakozi be bamuhigiye. Umwana yabyakiriye umusore ndetse na polisi yabigezemo. Ese azabasha kubyikuramo? Tugwaye ikaze mu nkuru yacu twise ikinyoma. Agace ka cumi. Valence ntiyumvisha ukuntu umuntu yiyeguriye ikigo ashobora kwanga kumushimira. Nyamara Karine ibyo we ntabikozwa. Gusa Valence ibyo ntibyamuciye intege, ahubwo ari kumuhendahenda. Valence ati: ariko Kari, rwose wakoreye Imana kuko. Basi inshuro imwe pe. Vari, rwose ndakubaha ku buryo ntashobora gutinyuka gukorana nawe icyo gikorwa. Yumva akadomo rwa. Niba kandi hari ikindi nakora cyatuma ubona ko nahaye agaciro ibyo wankoreye, ukimbwire ngikore. Ariko ibyo byo ntibishoboka rwose, unyihanganire. Kari, icyo ni cyo cyonyine nakwifuzagaho, none urantsembeye. Ni ikimenyetso kinyereka ko nshobora kuba narihuse ubwo nafataga uriya mwanzuro. Uwuhe mwanzuro si ubwo? Uriya wo kukwandikaho kiriya kigo. Njye nibikoze kubera ukuntu nabonaga uri umukobwa uzi ubwenge, none nsanze harimo n'ubugome. Nkubaha nk'umukoresha wanjye, kandi nshimishwa no kubona ko ungaragaza icyizere cyinshi ungirira. Ariko niba ubona koko ndi umugome, ndumva wareba uko ubigenza ugasubirana ikigo cyawe aho gukoresha umugome. Ndabyigaho rwose, kuko ndabona naba nibeshye. Nta kibazo, ntegereje kuzakira ibahasha intumiza kuza gusinya ko nkwegura ikigo cyanjye. Birumvikana ko hari byinshi mu bisobanuro uzatanga byemeza impamvu nkweguriye umutungo wanjye. Reka nkwibutse ko kiriya kigo kugeza ubu ari umutungo wanjye bwite ku kigero cy'100%. Kiriya kigo ni icyawe? Ubwo ibyo ubivuze nta soni ufite? Ku rundi ruhande, Mutesi na Nelson barinze batandukana nta mwanzuro ushobora gufasha uwo mugore ubonetse. Mutesi rero ntiyifuza ko hari amakuru na make agomba kujya hanze. Iyi niyo mpamvu yatumye Placide inshuti yabo bombi iza aho ngaho. Placide bamwakirije inzoga arayinywa anatekereza ku byo ari kubwirwa na Mutesi. Mutesi ati: ngo arashaka miliyoni da, boshye ko ari inzu iri kugurishwa. Miliyoni? Ubwo se ayo mafaranga yose arumva yaba yahawe kubera iki? Ariko abantu babaye abandi koko. Nta muntu ugikorera ugufasha, byose babigize amafaranga. Yewe narumiwe pe. Placide mwihorere, nawe agiye kubizira. Abizira ate? Ibanga nka ririya yarijyana se ntirikore mu nkokora umugambi wanjye? Ahubwo sha bebe, ndifuza kumfasha. Yumva akadomo rwa. Ngufasha iki se kandi Muteye? Ese urankunda? Shasi ugire ngo si ukuriya mugabo yakuntanze. Ubu ntuba uri uwanjye se? N'ubundi ndi uwawe, ntukagire ikibazo. None se umwanzi wanjye si we wawe? Uririrwa ubaza? Ndakwinginze, mfasha unkurire ku isi Nelson. Nubikora uzaba unyeretse ko nkunda by'ukuri. Nelson ni inshuti yanjye magara, sinabikubwiye? Mukundwa, irengagiza iby'ubushuti bwanyu maze umfashe niba unkunda by'ukuri. Kwica umuntu ni ikintu gikomeye, ihangane ureke kumwicisha. Oya, oya, Nelson agomba gupfa. Niba utabishobora umbwire nshaka undi uzamfasha kubikora. Ubwo ariko kandi Eric na Boris nabo bakomeje akazi, uretse ko Boris we yatangiye kwibagirwa inshingano zamuzanye, ahubwo akaba asigaye ategekwa n'amarangamutima. Ibyo nibyo ari kuganirira Eric. Boris ati: ubu se mvuge ko biterwa n'iki? Igihe kinini tumara tuganira niyumvano y'urukundo nsigaye mfitiye Karine. Ibyo ngomba kubishyitsa hasi kuko ntibiri mu byo twatumwe hano, ahubwo bishobora kutwicira umugambi. Nta kibazo, ndakomeza ndwane n'umutima ahari nzawuganza. Ahubwo dararampamagaye. Karine se? Yego, ahubwo reka mwitabe. Boris avugira kuri telefone ati: alo, bite ko numva ufite ubwoba Kari? Yego nakoze mu gitondo, hanyuma nyuma saa sita njya kuruhuka. Ubu ndi mu rugo. Ni amahoro se? Kubera iki? Kuki atari amahoro Kari? Ntibishoboka, yaciwe umutwe. Reka nze nihute, ndumva bikomeye. Yumva akadomo rwa. Ntukicunirungu.